nguhunda imivugo nunge miteka n'uduhozo bituneteze nejo bundi ungezeyo shenge we mwiza wanjye nzajya nguhimba utuzina tuzira inenge mu mvugo nterure ntako mwiza wampogoje umutima shenge we mwiza wanjye nzakuvuga indoro yampogoje mama shenge nzakuvuga ndetse n'iseko yawe yansajije mama shenge cyuzuzo cy'urukundo bwiza buzira inenge mama shenge mwiza wanjye nurirukanga guhora kandi ngukundiho guza nzakujyana ku kagezi kamwe gasuma kakumporeze shenge we mwiza wanjye inyenyeri z'ijuru zarashe zose urwoga ndazigutuye mama izihirwe mukundwa shenge we mwiza wanjye nzakuvuga indoro yampogoje mama shenge nzakuvuga ndetse n'iseko yawe yansajije mama shenge cyuzuzo cy'urukundo bwiza buzira inenge mama shenge mwiza wanjye cyuzuzo cy'urukundo bwiza buzira inenge mama shenge mwiza wanjye Samweli agenda gake gake nuko abara gatatu akajya gushika kabiri n'igice n'ibiki 9 birinjiza nuko kandi kaza n'abantu mu gihe cyazamura ndibyo mu kabiri rwose yego muzamuka kuri kapiro rwose neza gake wambereye inshuti y'amagara wanyeretse umutima w'imfura umizira umusore umeri uhoraho ni wowe mana ni wowe byose bihaza amaso uwo muramyi n'abatu uhoraho ni wowe mana ni wowe twese duhanze amaso ariko kuri iyi nshuro amaso y'umutima ari ku mana ariko ay'umubiri turi kwirebera ibi byiza batambuka ku tapi y'umutuku nk'ababikoreye umunsi ni uwa nyamuneka intambwe ku yindi n'igihe turakibaha n'icyacu ariko bigende neza nuko intambwe ku yindi nk'abadasigana niko byamye bihora kuva kera ntabasiganaga n'uwe umutambukanyi n'uwe intambwe ku yindi Samweli atereye iburyo Judith atereye ibumoso bigenda byungikanya gahoro gahoro murabona ko ibintu rwose ari byiza hari abatekereza yuko ibintu biri kubera ahangaha bidasanzwe ariko kandi ntabwo bisanzwe ntabwo mwibeshye nuko kandi mukomeza mugana ibyicaro umwanya ni uwanyu wabaha intera ndende kugira ngo ntegere basagararira ibyiciro mwategura n'ibingibi byaboneka mubona yuko pare na marene nabo batasigaye ahubwo barushaho kugenda begerana kugira ngo barusheho gutambuka nuko wa musirikare ukomeza bazamuke neza ku karirimbo yego
mugera mu byicaro mukomeza guhagarara nababwiye ko aribyo buri buze kuyobora ndaza gutanga ikaze kuko mwavunyishije ariko kandi bigira komeza kubamenera ibango ry'umunsi nuko mukomeze mugere mu byicaro uwitwa kunesha n'abati rwose ndaho simuciye naringize nti turakomeza turindire ningira ubuze ko niba mwumvise neza kandi byumvikanye reka mbaze mutuze gatoya kubera ko umwanya tugiye kujyamo urasaba kuze kunyumvira ibyicaro ni ibyanyu muca akabuye mwicare hanyuma natwe dukomeza kunywa byinshi naringize nti mugenzi gakeya nyaboneka tumaze tuyobora muhango hanyuma turebe ibyaho hanyuma urakoze kungabanyiriza nanjye ntabwo ndi buze gusobanura cyane kubera yuko hari byinshi nyifite byo kuvuga ndacyafite amagambo menshi Judith rero agiye kuducanira na Samuel ku gikoni wambereye Samuel yarahiye kubera kutamenyera gucana ariko Judith ni ibisanzwe umwari wari mu Rwanda abazo guteka ari umuco mwiza kandi mu kanya biba bihiye tubitangire nuko kibivuga bya biryo birahiye hanyuma nimwegere uwo mutsima utari kawunga ahubwo mbona utatse ibyiza umutsima utatse amasaro meza kugira ngo byakorewe hanze nabyo kugira ngo abantu tuze kuryaho twese cyane cyane njyewe ubushoje kurusha abandi mufatore nyamuneka yego ati turakata gake dufashanya twibukiranya yuko urukundo ari rwo rwongeye hagati yacu namwe nuko gake kandi barushaho gukata no mu nshuro ya kabiri yego kandi wa mukobwa wacu afata igice kimwe agishyira ku yindi sahane kugira ngo barusheho no kuza kuba basangira n'abavandimwe ndetse n'ababyeyi kubera ko uyu mutsima wuriye bonyine baba ari ibisambo ariko ntabwo tubibaza umuco wabo bararezwe bari buze kudusangiza bafashe nuko bakoze bafashe hanyuma kandi narinduze nti babantu bari mu gikari abanyabintu noneho mwakwegera mu bantu mukamara inyota cyane ko mbona abantu basa n'abishwe n'icyaka ariko kandi no muzure nyaboneka turebe yuko twakomeza twizihiwe n'amajwi agasohoka neza hanyuma rero turasaba Samuel kugira ngo uriya mutsima afatanye na Judith bajye gusangira n'imiryango ndavuga ababyeyi ku mpande zombi yego rwose ibyo birahagije undi turaza kurya twitonze wabona ubise mu gikari turaza kuwukomerezaho ntuze kuducura nyaboneka rero Samuel naringize nti mwerekeze hariya mu babyeyi hanyuma mubafashe bagere hariya mu babyeyi babasangize kuri uyu mutsima mbona ukaraze neza umutsima rwose tuze gatoya kubera ko umwanya tugiye kujyamo Thank you.
Icyo yavuze